amategeko yo guhumanurwa k'umubembe, ibyo wabisanga mu isezerano rya kera mu gitabo cya gatatu cyanditswe na Mose cyiswa Abalewi, igice cyawo ni cya 14. Uwiteka bwira Mose ati, aya abari yo mategeko y'umubembe ku munsi wo guhumanurwa kwe azashyirwa umutambyi, nawe ave mu ngando z'amahema asuzuma uwo mubembe, nabona ko akiza uwo muze w'ibibembe ategeke ko bashakira ugiye guhumanurwa inyoni ebyiri zitazira nzima n'ingige y'umwerezi n'agatambaro k'umuhemba n'agati kitwa ezo. Umutambyi ategeke ko bakerera imwe muri zo mu rwabya hejuru y'amazi yatembaga, inzima yende yende na yangiga y'umwerezi na ka gatambaro k'umuhemba na za ezobiyo, abyinikane na yanyoni nzima mu maraso ya yanyoni yakerewe hejuru y'amazi atemba, amisha ayo maraso karindwi kugiye guhumanurwa ibibembe avuge ko ahumanutse, areko kurire mu gasozi iyo nyoni nzima, maze uhumanurwa amesa imyenda ye yiyogoshesha umubiri wose yiyuhagire abahumanuwe, abone kugaruka mu ngando z'amahema ariko amara iminsi irindwi aba hanze y'ihema rye, ku munsi wa karindwi aziyogoshesha umusatsi we wose n'ubwanwa n'injwiri, yiyogosheshe n'ahandi hose amesa imyenda ye yiyuhagire abahumanutse, ku munsi wa munani azenda abana b'intama b'amasekurume babiri badafite inenge n'umwana w'intama w'umwagazi udafite inenge utaramara umwaka, n'ibice bya cumi bitatu bya efa y'ifu y'ingezi yavuganywe n'amavuta ya elayo h'ituro, n'urugero rwa rogi rumwe rwavuganywe n'amavuta ya elayo, umutambyi umuhumanura amurika n'uhumanurwa n'ibyo imbere y'Uwiteka ku muryango w'ihema ry'ibonaniro, uwo mutambyi yende umwe muri abo bana b'intama b'amasekurume awutambe w'igitambo cyo gukuraho urubanza, aturane na ya rogi y'amavuta ya elayo, abizungurize imbere y'Uwiteka b'ibituro rijungujwe, abikirira uwo mwana w'intama w'isekurume mu buturo bweraho babikirira igitambo gitambirwa ibyaha n'icyoswa, uko igitambo gitambiwe ibyaha ari umwanya w'umutambyi niko n'igitambiwe gukuraho urubanza kimeze, ni kera cyane. Umutambyi yende ku maraso y'icyo gitambo gitambiwe gukuraho urubanza ayakoze hejuru ku gutwi kw'iburyo kuhumanurwa no ku gikumwe cye cy'iburyo no ku ino rye ry'iburyo rinini, kandi yende kuri rogi y'amavuta ya elaya yasuka ku rushyi rw'ibumoso, akoze urutoki rwe rw'iburyo mu mavuta ari ku rushyi rwe rw'ibumoso, aruminja agirisha ayo mavuta karindwi imbere y'Uwiteka, ayandi mavuta asigaye kurushyirwe umutambya yakoze hejuru ku gutwi kw'iburyo kuhumanurwa no ku gikumwe cye cy'iburyo no ku ino rye ry'iburyo rinini, kuri ya maraso y'igitambo cyatambiwe gukuraho urubanza, ayandi mavuta asigaye kurushyirwe umutambya yasige mu mutwe w'uhumanurwa, nuko umutambya muhongerera imbere y'Uwiteka, maze umutambyi atamba igitambo cyo gutambirwa ibyaha ahongerera uhumanurwa guhumana kwe, hanyuma bikira igitambo cyo koswa, umutambyi atambire ku gicaniro icyo gitambo cyoswa na rya turo ry'ifu, nuko ahongerere abahumanutse, kandi niba ari umukene ntabashe kubona ibingana bityo, yende umwana w'intama w'isekurumeho igitambo gikuraho urubanza cyo kuzunguzwa kibimongano ye n'igice cya cumi cya efa y'ifu y'ingezi yavuganywe n'amavuta ya elayo h'ituro ry'ifu, n'urugero rwa roga rumwe rw'amavuta ya elayo, n'intungura ebyiri cyangwa ibyana by'inuma bibiri ibyo yabasha kubona, kimwe kiba igitambo cyo gutambirwa ibyaha ikindi kiba igitambo cyo koswa, ku munsi wa munani abishyira umutambyi
ku muryango w'ihema ry'ibonaniro imbere y'Uwiteka ngo bimuhumanuze. Umutambyi yenda uwo mwana w'intama w'igitambo cyo gukuraho urubanza na ya erogi y'amavuta ya Elayo, abizunguriza imbere y'Uwiteka bibituro rijungujwe. Abikira uwo mwana w'intama w'igitambo cyo gukuraho urubanza yende ku maraso yacyo yakoze hejuru ku gutwi kw'iburyo kuhumanurwa, no ku gikumwe cye cy'iburyo, no ku ino rye ry'iburyo rinini. Umutambyi yende kuri ayo mavuta ayasuke ku rushyi rwe rw'ibumoso, ayaminjagirisha urutoki rwe rw'iburyo karindwi imbere y'Uwiteka, ayakoze hejuru ku gutwi kw'iburyo kuhumanurwa, no ku gikumwe cye cy'iburyo, no ku ino rye ry'iburyo rinini, aho yakojeje ya maraso y'igitambo cyatambiwe gukuraho urubanza. Ayandi mavuta asigaye ku rushyi rw'umutambyi ayasige mu mutwe w'uhumanurwa ngo amuhongerere imbere y'Uwiteka, kandi atambe imwe muri za ntungura cyangwa kimwe muri bya byana by'inuma ibyo yabashije kubona. Atambe ibyo yabashije kubona, kimwe w'igitambo gitambirwa ibyaha, ikindi w'igitambo cyoswa kitagabanije, agitambane na rya turo ry'ifu. Nuko umutambyi ahongerera uhumanurwa imbere y'Uwiteka. Ayo niyo mategeko y'uwafashwe n'ibibembe ntabashe kubona ibyari bikwiriye kumuhumanuza.